Yeah. We. Muga Afro. Twatangiye turi hood, turi muri telefone. Niko se Jama, kihugana nyinshi kandi ndi kumwe n'umuntu. Uretse kuba turi kumwe, uzi ndafite ibyo ndi kwikorera muri telefone, nta mwanya mfite wo kuganira. Noneho nigendere. Ibyo ni ibikureba. Amakwirishira wamaze. Ahubwo wasanga nta na sheri ugira. Ntamugira sitekereza ko aho wanjye hose tuba turi kumwe. Ngaho nyereka nimero ziwe. Turashize. Hamagara None. Siteme. Ngaho muhamagare numve. Ushaka kumuhamagara? Muhamagare numve sha. Hano handitse gute? Ngo Fiona. Eh, ni Fiona. Yewe, nawe uramuzi. Hamagara numve sha. Njyewe kandeba. Amaya mfite wo kurwana nawe dutonganira ibintu nzi. Ntabe njyewe kamuhamagare man. Cyangwa ureke kumbeshya man, we banza umuhamagare numve man. Yewe. Kumbeshya. Hamagara sha. Cyangwa impamvu turi kumuhamagara sha ni ikibi. Reka reka reka, uzabaze. Ntaga numve. Ushaka kumuhamagara? Ni kanyamusi sha uzi ubyemere. Ntacyo byantwara, ntacyo byantwara buriya ndabyemera ko unyeretse uwawe. Kandi buriya ndabizi uwawe niwe mubi kurusha uwanjye. Aha turabireba, ngahamagara wawe numve nyine, nawe nahamagara uwanjye wawe ahashye. Reka mbikoresha nkwemeze njyewe. Abikoresha ndebe ko utari imyiha. Allo? Chérie, ufite umwanya ko nari ngukeneye? Eh, niba ufite, ngaho ngwino unsange hano inyuma y'ikigo, uransanga kuri ya ntebe ihari. Eh, hute hute. Undebera uyu muntu. Sawa sawa. Urumva ko nanjye sinabeshaga. Ibyo mvuga byose mbikora mbizi. Sha ndabimenya ari uko hashyitse sha, nawe nkweremeze sha, mpamagara uwanjye. Reka banza hashyikiranye nkweremeze. Kabanza azi. Sawa, turabireba sha. Bana bateye neza wowe. Uwanjye uramuzi? Ntawe nzi. Igitomati wowe. Yamaze. Yakiba karoti. Jama ko yatinze se? Ko yatinze. Uri kumwe udashize umujyane. Araza abishaka. Mfite amatsiko mane yo kureba uwo musheri wawe. Ko yambwiye ko afite umwanya se, ikindi ushaka ni ikitegereza. Hari aho ugiye? Gusa nawe ntawe ngiye naza ndamubona. Ububi nabwo bunakinda mu mayira. Ndaje ndebe icyo gitomati cyawe da. Uramuzi ukuntu ateye, umwana uteye neza, ataye kuri size imwe man, mu nda zero. Umwana umeze Uteye neza. neza se bigeze bamutema arashibuka. Uteye neza cyose kirashibuka, niba bamutema agashibuka ubwo nzamenya ko ateye Jama kutangiye gufuha se kandi utarabona na chérie wanjye ujya ameze. Aha, reka ayo masheri yawe ndibuze kuyabona aje. Allo? Chérie, uriya ko nakubuze? Wowe zamukamo hano haruguru niho ndi. Jama wabonye ko nazanye n'ingonde na se kandi ntegereje icyuki cyawe bro. Okay, reka nze. Uretse urebe itose, uretse urebe itose. Tosojya Aho. gusa nimba ye namwira sha. Uretse urebe Afite itose. ingwara bitwa gutinda. Turetse nguriya. Sha nubwo aje afite ingwara bita gutinda. Ndaje nkwereke. Ndaje nkwereke. Umwana ufite ingwara bita gutebuka. Kare nk'ari bagenda biraza mu nzira sha, gusa ni mwiza mwana. Eh, chérie, ni nziza. Business, chérie. Igihugu gifite igisupusupu kimeze gutya, nanjye n'akavumbura amashyiga kanjye nzakazana ntibazanseka. Sabye nari ngukumbuye bébé. Byari byandenze kabisa. Gusa nyine, reka twicare tuganire tu. Nari bébé. Jama ko mubona ubutirari cyane nta shyari ugira. Sha njye namujyi unanakurenze poli hasi yiwe. Eh, waragoswe burya. Nose kiriya kintu wari ukijyanye he? Uriya munwa se? Ari uwo nta tuwari tugiye kuwukozaho. Simvuga nareshyaga pe, nari nkwegereye nyine mo gakenya ndanamugira pe. Tugabanye umunwa muremure utazakorakora ntatakwiye. Kanze muhamagare sha. Muhamagare nyine nimba utaragose tubirebe icyo cyuki cyawe uri kuvuga. Nze nkwereke watumwanga. Ko mbona washatse sahine neza se bro. Ndaje nkwereke icyuki sha. Nze nkwereke. Jya wemera ibikubaho. Mpano. Hasi nkamuhamagara se. Nyine gira vuba kuri gutinda. Kanze muhamagare sha. Ndashyiraho speaker mwumve akajwi ke keza sha. Mfite sheri ko Turabibonye. Turabibonye ko umufite. Nibutse ko telefone we ejo yaguye mu mazi. Utamuguriye indi se ko ufite ububasha. Simva ntarahemba. Uraseka iki se? N'amenyo yakarakaye. Hamagara inshuti y'umuntu. Uri kumwe na sheri wanjye se umumpe? Mumpe ntarabe nari nanamukumbuye. Oh, sheri ko nawe ngukeneye se? Undebereye umuntu. Eko se sheri wowe uyobewe kuri uwo gukorana? Uwo ndajya mba sheri wawe ari uko niriwe mu mudugudu, mu gihe navuye mu mudugudu nzaba ndi uw'abandi. Sha, nari ndi kwiperezanta ariko uranyanikiye pe, uransebeje bitavugwa. Twari tuzi ko ufite sheri da. Uramufite turabibonye pe. Ndamufite ariko ngo yagiye ahantu mu mahanga ngo ntabwo arataha. Akubwiye ko twumvishe. Hajya ngo uri kugira ute? Uri gukorana? Wapi? No kwirwara mu mudugudu? Oh my God. Hanze y'umudugudu afite abantu ntabwo babyumvishe bro. Ntabwo yaguye icyatumye aguhereza icyizere cyo kukugira mu mudugudu yakigushyira mu isi. Sha, Ifate wimenye bro. aransebeje nanjye. Jya umenya ko Ntabwo- hari inzego uba utaragera. Uriya mwana rega n'urundi rwego ukuntu waza umutubwira nimba ari kameze, reka dutegereze tuzarebe nimba muhura. Sha, nanjye gutyo mbona numiwe pe. Urasubwira ko mufite umwana utebuka. Tugira abana beza Uzi indwara nkawe. musanzemo? Indwara bita guhemuka.